turebe technique zo gucuranga gitari. Birumvikana nyine gucuranga ni hano kuri right hand cyangwa se ikiganza cy'iburyo kuko ari cyo gicuranga. Hari uburyo bwa mbere bwo gucuranga umanura imirya no gucuranga uzamura imirya. Gucuranga umanura imirya no gucuranga uzamura imirya. Gucuranga umanura imirya, gucuranga uzamura imirya. Reka tubibe nk'urugero wenda ufashe nka C major. C major ubona nifashe manura. Kongera ukazamura. Ushobora kuwimuka muri kode. Manura zamura, manura zamura, zamura. Ugahindura. Manura zamura, manura zamura, manura zamura, manura zamura. Ugahindura. Manura zamura, manura zamura. Ngira ngo ni ukumanura imirya, tekinike ya mbere yo gucuranga no kuzamura, sibyo? Wanakoresha piki nabwo ni ubwo buryo ubigenza, muramanura ukazamura, kumanura kuzamura, kumanura kuzamura, kumanura kuzamura. Yewe niyo uri gukora arpeggio nabwo buryo ugenda umanura. Ushobora gucuranga gutya ndi kumanura imirya nkongera nanone nkazamuka. Ushobora kumanura nkazamuka. Okay. Reka turebe wenda nk'amakode ducuranga. Reka ducuranga nka G, C and F. Ikiganza cy'ibumoso uragifata amakode hanyuma ikiganza cy'iburyo kigacuranga. Okay. Yeah, nabari ibyo ngibyo murakoze.